Njye ibi ngibi ntabwo ugenda. Ubwo se urivugisha ibiki? Uri Ako se ndakurasoma, njye nakubwiye ati ari amasogisi, njye ntabwo ndi buyamese. Nawe none nanjye nawe ndi bumese, siko wasa. Ese kumva ko bibuze kugenda? Si wowe wabyemeye ko uzajya uyafura? Wowe nawe warabyemeye ariko. Are we. Ni njye mwana njye nyine so muri ino nzu. Twese turi abana bahana, ariko ntabwo njye nayafura. Reka nkubwire noneho ikintu gihari kugeza none. Ehe. Ari amasogisi urayafura ari wowe. Njye mfura amasogisi wagira ngo apfiremo imbeba? Uzi ukuntu ari kunuka noneho wowe uri kwivugisha gutyo? Are we. Man, reka nkubwire. Iki? Nakemera nkanamesa n'umurundo w'inkweto. Eh. Ari amasogisi yavengese. Urazifura? Ntazifura. Urazifura? Hari biriya si ukuzanagura inyuma se? Uzifura rero nta amasogisi uyafura. Kubera iki se? None njye ko nahisemo kuzaza mfura inkweto, nkaba numva nabyo ubishaka. Umva nyine, njye nkubwize Ehe. sibyo? Eh. Ibyo bintu wihaye byo kuvuga ngo uri mutoya, ngo ntabwo uzajya ukora. Njye navuze nigeze nanga gukora? Reka managura inkweto nawe ufura amasogisi. Mbese ari amasogisi nanjye ndahanagura inkweto. Hanagura inkweto unafura amasogisi ko nuba wabirwaniye. Sawa, reka tubigenze gutya rero. Ehe, gute? Ngenda genda mbese ari amasogisi. Ehe, ufura amasogisi aho turajyanira. Nawe uze ziriya nkweto zozemo imbere. Uzozamo imbere? Wowe. Uragira ngo poubelle, uragira ngo karitsiye bahungabane? Bahungabana iki se nyine? Kandi gahunda ndi kuguhereza, akazi nyine ndi kuguhereza, nakubwira isuku ziriya nkweto. Oya, urabizi ziriya nkweto bamaze igihe kinini bambwira ngo nzifure nkanagura, ukankingira ikiba. Jesus, Jesus. Rero ko zisigaye zinuka, zimeze nk'amondi simeze. Urimo satani. Mbwira igihe sibyo? Niba ari gahunda yo kumesa ariya amasogisi, Yego. wowe reka ingendo yamesa. Yego, urayafura, ntabwo urafura umuguru umwe, ubwo ni imifuguro 5. 5 se wowe niwe uyambara wowe? Ehe, indi nyine ajya ajyana ku kazi ugomba Kubera iki se ngeza kugira ngo bifise kuko ari umusa nabi? Ariko se ubwo ejo ubwo byagenda Nyine- bikugira ngo nabwo tuzabishwane? Nyine ndikubwira ati hari ubwo yigeza kugira ngo furimi ngo 5 kugira ngo fura umuguru. Yavuze ngo dufure amasogisi, nyavuze ngo nangahe? Ngenda mubwire iki, ziriya nkweto ngenda zihanagura. Umva we. Urazihanagura inyuma gusa inkweto. Izi nkweto nimuzihanagure munazifuremo imbere. Ni wowe uri buzihanagura. Ni wowe uri buzihanagura. Umva iki muntu yavuze. Nyine nta muntu yavuze, we mukuru ugomba Mwene kubikora. umutoya niwe ugomba kuzihanagura. Ariko mutabikora gutya. Ase sha, warasaze. Kandi twe twemeranyije. Njye nakubwiye ngo izi nkweto haya ngaha. Yego. Aravuze ati we, njye mwana mukuru ntabwo yanyita ngo we. Eh, rero ninjye we muto aba ari yise izina we. ry'umutoya. Ninjye muto yise we. Nyine birumvikana. Umva nkubwire ukuntu ibintu bimeze mu kanya, ntabwo twe tumaze kwemeranya ko Ngiye kumesa amasogisi ukamesa inkweto. Ntabwo twe tumaze kwemeranya ko ngiye kumesa amasogisi ahubwo wowe ukamesa inkweto? Sorry, wingora, njye ntabwo ndi kugorana Ok, nawe. reka nkwereke ibintu rero wari wemeye, ahubwo nari nandibeshye. Bimbwire, eh. Wari wemeye ngo Ndoze inkweto. Oya, ugiye kumesa amasogisi. Ngiye mesa amasogisi. Yego, ugiye kumesa amasogisi. Eh. Woze n'inkweto, niko wari uvuze, niko wari uvuze. Bamuzima nyine. Nyine nakutamika. None urabona ncagase. Reka nyine nkubwire, ntabwo wowe wuzuye. Ikintu cya mbere natwumvikanye. Eh. Wavuze ngo ntabwo wamesa amasogisi. Urabizi, reka ntibibaho. Ibyo ndabizi neza nyine ko amasogisi aranuka. Nyine amasogisi aranuka cyane. Ariko ikintu wiyemeje. Wetin be this? Umva, nakubwiye ngo ngeze inkweto nazo nafura. Wumva urabeshya, urazifura. Twasaze. Wowe warasaze. Gute se kandi? Kandi ariko nakubwiye nyine. Ninjye wakubwiye ngo uvuke mbere urabikora. Nose niba Ariko uzi ko wasaze, ibintu wowe uvuga urabizi. Nyine kubwira ati ubugoryi bwawe bufite. Eh, ubugoryi? None ubugoryi bwa Okay, niba ari ubugoryi niba ushaka nyine guhangana bikore. n'umuntu mukuru, niba ushaka guhangana n'umuntu mukuru utasoma. Nzajya mpangana n'umuntu Nose uri guhangana nanjye mu Ubu ndaguhangana ariko gute? Nose ntabwo nakubwiye ati we uri ikigoryi, jya utega amatwi kwanza umuntu abanza akubwire. Oya, nta kibazo rwose, byose ndi bubikore. Inkweto zo sinemeye kuzifura. Ariko tuzi umuntu abanza akubwire. Eh, mbwira. Urabona ziriya nkweto za kiriya gisa. Ah, blood of Jesus. Blood of Jesus. Kiriya gisa uriya musaza. Yewe, yabivuge ngo kiriya giki? Eh, uriya musaza ngomba kuzihanagura. Ariko uzi ko uraba ari papa wacu? Ndabizi cyane, ndanamwubaha buriya. Smile. Karame papa. Genda unkorope mu cyumba. Gisaza. Sumayi namubujije kubivuga ntiyabyumva. Basi Smile ubivuze buriya. Eh, Sumayi buriya niwe ubivuze. Ndakubeshye. Ndakurenganyije. Urebye rwose ntamujyana agura inkweto neza segisi zanjye aza kuzimesa. Ariko buriya kamura ari nasaza ku buryo yananiwe kumukubita. Yarananiye kumukubita. Kubitana se kandi? Mbese mbaye igisaza gute? Mbaye igisaza gute? Musi ntushaje viye. Kuba cyahise bivuga yuko ugomba kugira ukabinyibutsa ngo. Wowe se uri muto ukiba mu nzu yawe. Ariko nyine Uduta inyama byawe ntabwo wakwisura agakora ubundi. Oya rwose mubyeyi, nyine urabona impamvu nari mvuze igisaza, navuga cya Sumayi. Sumayi urabona ko maze gukura. Mbese ubu dufite umwanya wo kujya gusubizanya n'abana, ababyeyi ko umuntu abizi asubizanya n'abana. Imyaka twarayirenze. Izo myaka yo kwiruka. Mbese mwashatse akazi kabakwiriye mukakajyamo. Oh my God. Mukakurira muza muzi. Ko Ntari urwaye nk'igishoro. Igishoro cya mbere ni ubuzima. Ntabwo muzi, ntabwo muzi. Yacikije twamwe mu ishuri, muzabanze nzi mufashe imirimo yanyu kubera ko umugore yagusize. Urumva, Sumari? Umugore yari sinyoko irandaye, genda nawe mugende niba ushaka, nzakugenda ba uraraguzwa aho ushaka, ariko nzajya baramutse. Ijoro indoro ariko rwose. Ariko ni nacyo gihe cyiza ubundi gusa simbishoboye kubareka. Ufata agakapu kawe, Ismail mugenzi wawe, nsohokere. Urabona ko twagiye uzi ko twabona aho tujya koko? Ntabwo urabura. Akanya waba udutunguye gutya. Birukanye ku manywa, simbirukanye nijoro, batunguwe heza. Ubwo ngubwo urashaka uburyo uzajya uzana abakobwa sha, ntabwo twabimenye. Bazana hehe? Wowe uzi tuvugana se? Wowe uzi tuvugana? Ubundi birakureba kuzana abakobwa. Umunsi ku buryo wagize ugafata icyemezo cyo kutwiruka. Ibyo wagita umusaza akakwihorera. Ntabwo nyine navuze wowe, nakubwiye ko nari kubyita Sumayi. Umusaza ubwigitaso kandi gisiga uso wawe, ujye wishyura neza ku gihe, uzabona neza utarya. Ntabwo wabyumva. Uzabona neza utashaje rwose, uzamubona cyane. Ese ntugishoboye kwiyogosha gatereka nawe ko ngerekana nakoreye amafaranga yo tubikora? Imvura ko igenda amase nyine. Kugenda basa aho kugenda amayira, sohoka kuko nyoko yasohotse, niba uri gushaka hariya uzajya kuri ibyo ushaka nyine kuri kubyifuza. Rwose ibyo ntabwo bishoboka. Kamureka, urakuze. Ntabwo ndakura nose, ishuri ntabwo ndarirangiza. Mbese uzashaka umugore utarabaye muri moto? Nose nyine ntiyazangaza nkamubaza. Itangira ubu ngubu, numara kwitangira ubu ngubu uzashaka umugore. Ahubwo se nyine ubwo wowe si inzu y'ibyumba 5 wowe uzayibamo? Igihe cyose tubona ko ndi umusaza wakuze, jya gushaka inzu yawe. Nose nyine muzehe, inzu y'ibyumba 5 uzayibamo wenyine ngo bikumare? Mbese ubundi wemeye ko ndi umwana wawe, ko usubire mu nzu? Ntabibireka basi, ntitujye kuri umwana. Ndi umwana se warambyaye? Ibyo byose. Fata agakapu kawe ucane. Sumayeli. Sumayeli waramuzanye, waramuzanye. Ni murumuna wawe. Iyi gahunda irasohoka mbere yawe. Eh? N'imbazo njyewe. Cyangwa na Sumayeli nawe ugiye kumwiruka? Uretse. Wampaye. Sumayeli, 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 mwana wanjye, waravuze ndaseka rwose. Reka none nongere nseke uri gusohoka iwawe. Dore umuryango nguriya, komeza unyure inzira nyoko yanyuzemo yinjira, yaninjiye akananyura anasohoka. Rwose papa, sinari nyiri gusura, sinari nyiri kuhakoropa, ni nari nyiri gukoropa. Ubona ntabwo bigoranye n'inzara. Icyumba cyanjye cyari kigoranye, nyoko akirara cyariya. Dore umuryango nguriya. Ese ubwo ko uranyirukanye n'ukuntu wankunda? Cyane rwose, nakundaga niba waranyirukanye ku manywa, yirukanye nijoro na bakamusoma. Ubu uri muzima. Eh, njyewe nsigare ndaza kugenda nijoro. Uraza kugenda nijoro uri gushaka ahantu hari, ntabwo ufite usohoka mu nzu. Genda vuba, genda, genda, genda. Kuko se muza ko abakobwa bari kwamuteye mu Ubu uri muzima. Waramutse, Landiro. Replay, ya replay, ireye replay. Ubu uri muzima. God have mercy upon us. Ase sha, muzangisha cyangwa ntabwo muzayampa? Kwinya amafaranga se, si uyu munsi twagiye mu Yego, ni uyu munsi, ariko ni amasaha 2. Byo koko warenzeho amasaha 2, ariko usubwa amasaha 2 niyo uhita uvuga ngo twakumye amafaranga. Nta mafaranga, amasezerano turayasesa. Rwose wayasesa pe, kuko landlord, ikibazo si njye, ikibazo ni Kamoso. Iki ku mwanya? Aha, turashize none. Wajya uvuga nk'umuntu ufite ubwenge koko. Nyine reka nkubwire, landlord, uyu mugabo arabizi njye nta kazi mfite, yanze gukora ngo ashake akazi dukora. Muzibe mwabigoryi mwe. Wetin be this? Muzi ko mwitana impanga, simwazire rimwe. Jesus, Jesus. Ariko njye nta kazi mfite, waragafite, yakabaye akora akakwishyuza. Niba gafite. Niwangaburiye nijoro, niwanze. Nimwitonde, nimwitonde, mwe muretse gushondana ko hari ibintu ntarababwira. Ikize kandi. Nyuma y'uko nta mafaranga mufite, mfashe n'umwanzuro y'uko musohoka aha ngaha nta kintu na kimwe mujyanye. Mufate akayira mwigende. Yego, ibintu uvuze byose birumvikana, kuko ibintu byose birimo hano ni ibyawe, maze telefone zacu zo zirimo. Ibyo nyine bihwanye n'amafaranga y'amasaha 2 mwarengeje mu nzu yanjye. Wambwira ko biri bugende gute? Yampaye nka data, ibiki bigenda gute? None se landlord, waretse kuko watwumvisha? Urambwira ko nta kintu turuza gukora muri ino nzu. Wetin be this? Nabumvishe kare. Inzu rero ugiye kuyitwa. Niba hari icyo ari amafaranga mwampaye, ahubwo reka nigendere. Yese. Oya, ntabwo ngiye, ntabwo ngiye. Kamoso, ibintu sinabikora bikubwiye. None se kubesha mwana yanjye kubana Uzi niba n'abantu? warabimbwiye ko utasohokanye telefone wowe. Telefone sinari kuzisohokana, sinaje gufunga bagahita banjugunya nk'ingegera. Dore ko iyanjye yo nyifite ariko. Wetin be this? Ubwo rero zingiye. Iyanjye nayisize. Ukaba uri guteza induru kuri landlord mu bigo. Nyine nagira ngo ndebe ko hari utundi tuntu twe twasohokana. Smile, ariko sinkubeshye, niwe utumye dusohoka muri ino nzu. Gute se kandi? Wumva uricara ngaho, ngende kubwira byose. Sawa, kansobanura ukuntu rero iyo utumye tuva muri ino nzu. Uburyo utumye tuva muri ino nzu, uri ku munsi cyo kuva kwa muzehe hariya. Yego, Regis. Kwa muzehe Regis. Yego. Wowe uteganya gufata, ugafata amacupa ya konyagi munsi y'igitanda. Njyewe cyangwa wowe? Wowe. Gute? Gute se? Ntabwo ari wowe wayahashye. Nakujye twiza cyane, tujye tuvugira hasi, sibyo? Tumenya ko muruta. Ibyo ndabyumva, simaze amezi 8 nta kazi mfite. Ujye ureka kwasama rero, umunsi uzasama umwe nkajomba mu igiti shaka. Ushaka kuzankubita? Kwica da. Mbese ukanangura murumuna wawe? Ngaho nyine, ngaho nangura nyine, nangura. Ntakunangura njyewe. Wanangura, njyewe mbona ntabyo nakora. Wana. Tuzi ndatuma abazimu bazaza. Ubundi byo baranakurenze. Man. Oh my God. Ntukajye ushaka guhangana. Mbese Prince, ntitwumvikane ko bitari gukunda, byagenze bite? Asereje, turetse kubeshya, wabonaga ndi buza n'umukobwa umwe muri biriya bimasa mwabana. Iye. Wenda byagiye kuba. Igihe gishize n'igihe twabivuganye, wowe byaje kurangira gute? Njyewe rwose Byakunaniye se dushaka? Njyewe narebye kuzana umukobwa ahangaha, niyo baba batatu, biriya bimasa, reka mubwira uko buriya kiriya kimasa, biriya bimasa mwabanaga ngo ni abana bawe, kuri nakubeshya, umwe yabaga agenewe n'abakobwa batatu. Ubwo urumva rero kuzana umukobwa umwe, nawe ubwawe byonyine, nawe papa wabo urabyumva nyine, bigomba kuba ufite nka kuba warana n'abakobwa Hanyuma nk'icumi. se ubwo mfata gute niba ubona ko abana banjye ari ibimasa? Ubwo njye ndi iki? Nyine ubwo uri ikimasa cy'igisaza. Ahubwo ndi intare ishaje yabyaye ibimasa. Ibimasa rero byarasohotse bikubitwa umuntu birarenga abana banjye. Shareje, ntabwo nabyizera, ndabizi Ngabo neza abagore. ko Kamaso. ndamutse nzanye n'uwo Kamo. mukobwa Muhamagara mvuga ko- banza wumve, ndamutse nzanye n'uwo mukobwa, ndabizi neza ko mu minota itarenze 3 ubusurira baba batangiye kubutunga. Usigaye werekwa se, Polisi? God have mercy. Ntabwo Ese nakwerekwa. abana mbabyara wari uhari bafashe gutera imbere? Bara n'abana banjye narabirukanye, ndabizi, baragiye, ubwo ngiye kuhabona. Ariko se hari imbwa iyoberwa Ese iwabo? wangerageje ukareba ukuntu? Nyirase, reka mbwire, buriya kugira ngo neza reje, reka mubaze ikibazo kimwe: ubirukana waba wapfutse amaso? Ntabwo bapfutse amaso. Wapi, ubirukana se basi wari wabambitse n'akagofero? Wapi? Wapi, natwe. Wapi? None se Regis? Reka mugire ikibazo cya mbere gihari, sibyo? Ni ikihe kibazo? Ikibazo gihari kugeza ubu ngubu, tugiye gusubira kwa ya shitani. Iye shitani so nabwo data? So nyine. Ubu uri muzima? Utagira ubwonko. Urabona watinyuka ukamusubira imbere n'umugabo warengejeho tuvayo? Nyine ndi kukubaza, ubwo ngubwo ko usohotse gutya imbokoboko, nta rukweto, nta myenda, nta kintu, ukabya. Turashize noneho. Nose izi ngizi urazitanga mu ngo baguha inzu wowe? God have mercy upon us. Izi ngizi urazitanga mu ngo? Atari we nagiraga inama ngo tureke kuguherera amafaranga? Narakubwiye ati ntukajye ushyiraho imitwaro yose. Si uri mukuru wanjye wavukiraga iki mbere? Bireka mwivukira mbere. Nose ko Sinabikubwiye ukabyanga. Oh my God. Usubire mu nda ya nyoko nyine uvuke mbere turi. Na nyoko si nyoko wowe. Aho nyine genda usubire muvuke mbere Uva turebe. mubwire Kamoso, tujye twubahana, tugirane inama nk'abantu bakuru. Nujya kuzana ikibeshu cyangwa nujya kugura ibiyoga, ubanza utekereze yuko tuzakena no kwishyura inzu. Nose natwe ndakwirukanye kubera nose amasaha 2 turengejeho, amasaha 2 yonyine. Amasaha 2 hanyuma yuko twayarengejeho? Nose amasaha 2 se umuntu ari kubonye? Ubu se bwo niyo yaduha ukwezi twaba twayabona? Iyi mbwa kugira ngo uyirukane neza ni ukuyifata ukayishyira mu mufuka do kujya kuyijugunya. Nkeka ko aho ngaho byagoranye, ndamutse mbaye narabyaye imbwa z'umweru kandi narabyaye imbwa z'umukara. Reka nkubwire ikintu utazi. Ubu kamusangutse amazuru hariya. Reka mbwire, buriya Kamoso ni Sumayeli imbwa mbi. aribuka. Noneho Sumayeli ni ikibwana. Reka ngusobanurire, bariya abana bawe kugira ngo neza ubajugunye neza, ibyo nyine nakubwiye nyine ni ukubashyira mu gafuka kujya kujugunya. Mu gihe utabikoze rero, umenye ko nininjiza umukobwa w'amahanga nawe ukinjira mu cyumba usubira tayari, mu minota 3 baba batangiye kubyina. Nawe umukobwa mwinjira ntari twumve ko waza kukumva. Akoresha. Turebe, gerageza turebe. Reji, reka narakubwira ikindi Ahubwo kintu emera ko akazi cyanindije. kakunaniye, akazi Ntabwo kakunaniye. kananiye, ahubwo reka mbwire ikindi kintu cyanindije pe. Reji, ndi gushaka umukobwa mwanganya igihe, mwanganya igihe. Wamenya igihe gute? Ese ubu Regis, uri kugira ngo uzane umukobwa w'abandi mu bintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, ari bumare umunota umwe, uri bumare amasaha 2? Uri kwerura cyane muri gahunda zo mu cyumba. Mbese hari undi muntu ukunda? Ntawe uri ko hano hari abaturanyi bashobora kukumviriza. Ariko Regis, mwajya niba urya biswi, jya wemera kurya biswi. Bijya biswi gute? Niba unywa n'inzoga byemere. Kubera iki? Niba ukunda abakobwa, kubera iki uri kubihakana? Njye nanakomera ko mvuga ko Regis ukunda abakobwa. Bakubyaye se wayo? Arambyaye. Bigeze mu mama wawe nagutwaye gutera akabariro, hari uburyo ababyeyi tubikora, tugerageza. None se wowe, reka nkubaze ikibazo: uwo ni we nzanye, ni mu makamoso? Ntabwo ari mama Kamoso, ariko yaba mu kazi. Aha sha Regis, tujye tubyora rero, nibyo ndimo ndakubwira. Cyakora cyari undi muntu bandangiye pe, umukobwa wandangiye wo mu Biryogo. Ahantu yirwamo za TVR. Ahantu yirwamo za TVR na bya bigoro by'amakawa. Niwe bandangi, ndashaka kujya kumureba mubaze ngo muri gahunda z'icyumba ushobora kwipevera iminota ingana. None uzabikorera icyarimwe, nanjye nshakire kuturo. Urumva ari ngombwa za TV yaragoranye. Ariko Regisi, reka mbwize. Zimenya nta kibazo. Puturu urayishakira iki ko nawe ubwawe wihagije? Ubwonko bwawe ubwabwo ni puturu. Wowe wa TV, wowe ni puturu. Asa Regisi. Kora akazi kakuzanye. Gusa reka turese. Kora akazi ubwo muzane, nanjye ibyo nemeye nzabikora. Nibyo. Bakamusura ariko. Simfite akazi se. Ufite akazi se ubu wakagiyeho? Ntibari ubwo ntibagenda aho kukwirukana. Think say they wise. Nanjye kubana n'abanyamwaku. Reka mubwire. Menya rero none umwaku utuma najya mbona n'akazi. Sinanakubisha ubwenge, nishimiye kuba tuvuye muri ino nzu. Urabyishimiye? Reba cyane rwose. Ah, nayoberwa impamvu ujya kwita ujya kwa bya biraya byawe. Uzi umwanda wagiraga ariko? Ayo Ismail, wirirwa koga ryari? Mu kwezi gushize. Oya, pana ukwezi gushize, mvuga ngo amezi 2 ashize. Harya ni mu kwa gatanu. Oya. Nta nubwo wagushije. Man, reka nyine nkubwire. Umwanda wawe rero nanjye urundambiye. Umwana se niwo utuvanye muri ino nzu wivanga ibi. Oya, ngewe reka nkubwire, iyo landlord ataza nyina niyo kwijyana. Ubu wowe uheruka kwiyogoshesha? Uri kunserera. Noza kwiyogoshesha, njyewe ubona ibi ngibi hari umwanda bizana biri. Ni iki? Byibura nogamo. Ni isuku. Iyi ni isuku. Mbese ubu uri gusa na Shadiba? Oya, nari gusa na Bruce Melody. Na Bruce Melody wa mahero. Umva nkubwiye. Ikintu kiriho twubahane. Utabona ufite ubwanwa ukajya ngo undusha imyaka myinshi. Ntabwo ari myinshi. Umwaka umwe undusha ntabwo ari ibintu bya Umwe wa hehe wa cyane wagiye mvuga we nakubwiye ati rero ushobora no kuzajya ungabanyiriza imyaka. Ejo bundi wabwiye umukobwa ngo ufite imyaka 26. None ufite n'ingaya? Si 27 se n'8 hafi iri kuzura. 28 ako karashaje byo mwahatere. None ku myaka yawe 17, none ukumbye ngo umurusha umwaka umwe. Myaka yawe 17 urayongera ngo bitagenda bite? 16 wowe. So, 17 nawe yuzuza. Azo. N'ubu ukwiye kumenya. Twe Imyaka tukurana, hafi 10 kuva yose. se tukurana, sibyo? Igihugu ngubu dufite tugiye kwinjira uriya muzehe. Ikidahari. Ikidahari. Oya, banza twumvikane, nta handi hantu dufite aho kujya. Nta handi hantu dufite ho kujya. Urahafite se? Mwikane. Oya, ngo mukane mvuge ngiye kwa muzehe rero. Ni ukuri kw'Imana. Weko wasagara. Niki se? Umva se nkubwire. Iki? Umva nkubwire. Niba wese Wese ugiye njya ko njye mwikane. Niba ujya kuryamana n'imbobo, ngiye se ngiye ndajya kwa muzehe. Think say they wise. Ok, ngaho shaka igisubizo nk'umuvandimwe. Igisubizo gihari kugeza ubu ngubu. Numvise ngo muzehe yaramwimutse. Muzehe yarimutse. Yagiye gutura i Rwamagana. Ntabwo ndahamenya. Utanga ko atuye mu Ntabwo ari mu ntara, kuko rwose ntabwo ari mu ntara. Ni muri Kigali. Ni muri Kigali kuva Nyamirambo, ni mu nce zo mu Gatenge iyo ngiyo. Abakunda ibiraya kuva ubu ndabizi ntiyava muri Kigali. Ibyo mubiretse. Ibyo nza kubivugira imbere uraza kubibona. Wowe tugiye kugenda byo kumureba, sibyo? Tumara kugerayo. Tuvuge ko twahindutse. Twahindutse, tugiye kuba abana beza. Ikibazo se bwo turamara iminsi igaye ko n'ubundi utahindutse? Hari ikibazo. Oya, nyine Nta kibazo kirimo reka ko mubwire, utahindutse. hari situation umuntu agiramo. Yahindura imyitwarire. Akaba yahindura imyitwarire. Mbese muri make nkanjye wari imbobo, nkanjye witondaga nkakubwira nitonda, nawe wari imbobo ugahinduka. Yageze tugeze saa moya mugabo. Reka tubese. Mbese nyuma tubisekeyemo kandi ubona ngenda umusaza magana ku gahunda. Akazi Regisi, ubwo si kumva ubwabyo nyine kuba uri umusaza ukumbuye gahunda. Ubundi reka mbwira, abasaza buriya n'abakecuru iyo bagenda bakura bagenda basubira ibwana. Niyo mpamvu nta mwana hari umwana wari wabona ko ukenera ibyo bintu. Umwana guteze. Abana bato nyine bato. Isa ikeneza akamaro kayo. Bose nyine bakamenya rero niyo umusaza agenda akura. Iyo nabikoze ndasaza. Oya, reka mbwire Regisi, banza ubyumve. Ariko abasaza b'iki gihe rero ntabwo wa mwunganira wagira ngo amajipo yaragiye araberuza neza neza neza, ibintu byanyu mubishyira hanze. None se wemeye kiraka ushaka none se wemeye kiraka ushaka kuzana imyaka? Ese ubundi uzahamagaye Regisi? Akazi. Nzaguhereza gukorera. Sawa, nta kibazo. Njye nzabikora, njye reka nzajye kureba Hadija. Njye reka nzajye kureba Hadija. Hadija rero niwe nyine nzakuzana kuko niko bandangiye bambwira. Nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo kandi njyewe ndagira ngo mbwire ko kiriya cyumba cyo hirya ari cyo nkoresha. Cyaba akamoso ndacyubaka. Ariko sha mwasaza ko nduzi mu nkuru mushaka kuntura hasi murambaza. Ese wagabanyije amahane wa mugabo we tukakubaza? Aho natuje nimumbwire. Nibyo twashakaga n'ubundi. Waturangira inzira ijya Kicukiro. Kicukiro? Ariko mwa bagabo mwaba mutajya no ku muhanda ngo mbarangire inzira ijya Kicukiro? Ntuzi se? Uturangirira ahangaha hari ibibi. Uwo muhanda nyine, umuhanda uri ahangaha, mugende mukate, muzamuke, mugere ruguru hariya. Mutambike, mumanuke, muzamuke, si? Ubundi mwasaze cyangwa mwaje kunyobera? Oya, gira vuba vuba, ngende kwihuta. Nyine turi kugira vuba vuba, tukubata turangiye vuba vuba. Iwe tubwire ngo inzira ijya Kicukiro ni hehe? Ariko iyo ngiyo. Ibyo se kandi ni hehe? Ibyo se ubwo Hano hari inzira. turangiye. Mukomeza mumanuka, muragera ku muhanda, murareba abandi bari bubarangiye. Bandi se waturangiye? Waturangiye, urinda utubaza, tubwira abandi kubera iki kandi uhazi? Ngiye, muranyishyura. Bakwishyura iki? Ngiye kurangira abantu, muranyishyura. Sinjya ndagira ku Barakwishyura iki? Ibi nibyo bavuze. Barakwishyura iki? Amafaranga. Barakwishyura iki? Amafaranga. Kandi gukina gihombo. Things say they wise. Uretse gato. Ndabasiga nigendere. Nyine buretse gato nakubwira, sibyo? Ibi nibyo bavuze, Abanyarwanda bakunda komisiyo. Rwose reka mubwize ukuri, niba uri tayari, njye n'ubu nagenda nkazana DJ. Mwese muraba ntari tayari, nkaba nicaye ahangaha gutya ubuse, mwari ko ntambaye na box. Oya Regis. We noneho ubijyemo. Ujya kunyaka ubwo busa bwawe pe. Regis, ndakubwiza ukuri, uramutse unyeretse Si ubusa amafaranga yanjye ndi gutanga. Nta nago n'imbere najya kwa DJ. Utaragumbira DJ ngo umugeze. Mama, nkubwire rero, amafaranga yo mubizi, amafaranga ya DJ urayazi, kandi bro, umukobwa wo mu muryango urabizi nta mikino. Ariko ntabwo ndi bro wawe. Nako papa Kamoso. Ntabwo nawe ndi kukwishyura ngo mbe na bro wawe. Sorry, ntacyo papa noneho nari birika nanjye icyubahiro. Regis, umenye ko umukobwa wo mu biryogo nta mikino, umwambura ni njonoko. Kandi mwambu nyine undi buze kumwambura. Oya, ntabwo ndi kuvuga umwambura ubusa, ndi kuvuga umwambura amafaranga. Mbuze iki ngiye kuyisaba? Regis. Mbuze iki? Nakubeshya, umva mubwize Mbuze ukuri. iki nyine? Regis nyine, banza wumve, ndabizi ko nta kintu ubuze, niyo mpamvu nanjye injyaburo yanjye Nyirakosti iri igura angahe? dukote yanjye Nyirakosti 15. None se ubwo mbuze? Iyi tukote yanjye rero, ndabizi ko nanjye iteguye kandi iraza kunshimisha, ariko reka musobanurire. Regis, nakubeshya pe, banza mubwire amateka y'abakobwa bo mu buryo. Umukobwa wo mu buryo, kujya muri gahunda z'icyumba ugasoza mbere igare kugucapa. Umukobwa wo mu biryogo, gusoza gahunda atabishaka, nabwo gahunda ni ukugucapa. Oh my God. Gahunda yo mu cyumba noneho iyo ikoze rimwe bakavuga ngo natawe udakoze kabiri. Ha! Kutamukira gahunda noneho ya gatatu ariyo yanyu, kumwambura amafaranga ye. Hariya mu buryo ngo bafite abantu ahantu bacuruza impyiko n'imitima, ni ukwita bikuramo. Hanyuma ikibazo cyo kuba ngewe nshobora kubikora sindangize, ngewe byo hakiri igihe cyo Kandi nibyo baba bashaka. Ayayaya, waba umukore muto ugahita akubwira uti: "Regis yagumana, ahubwo nzagaruka n'ubutaha nshaka." Nari nibagiwe, iyo umwemeje uramushaka da, nta miki. Turashize noneho. Ariko nta n'ubwo mwemeje mwishyura. Oh my God. Urumva nyine abayoboye umudamu wawe rwose, niyo mpamvu usanga bafite abagabo benshi kajyayo kumuzana ashaka. Simbuka, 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 simbuka. Aha. Yeee, iki ni ikibazo cy'Abanyarwanda, mukunda Mukunda komisiyo komisiyo. kurenza ubushuti. Maze umuntu akurangisha ngo inzira igera ku muhanda, ngo meza ya komisiyo. Njye nabarangiye, mwanze kumva. Maze Wanze ngana. kumva dute? Ngaha nawe ndakurangiye, gera hano ugere iyo ugiye ubu ndakurangiye. Weragura ute? Nyine turangire nk'umuntu wazi. Ngiye kugira ngo mbarangire mbagezeho neza. Ehe. Jibera mungure n'akantu mbagezeho. Banza uturangire ibyo Turangire. kugura. Ubu uri muzima? Ndahita nkagura. We tubwire. Leta ngo banza turangiye turangiye. Reka mbereke, hano harimo akayira kamanuka kagera ku muhanda. Kumva we, nuhagera urabona icyapa cya MTN. Nubona icyapa cya MTN, urangishe bahita bahakwereka. Sawa, urakoze cyane. Mubwire Hadija aze kuri tayari. Hadija, ko mbona nta morale ufite? Umuntu ufite morale kuvuga gutyo? Nizere ko atari za pasi zawe z'ubugoryi. Pase si ubugoryi, ahubwo se wowe witeguye kuzifunga? Ngewe nkuzanye muri pase y'igitego we. Tugenda wowe. Regis, kobwa nguyu namwiza. Hadija. Things say they wise. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa data. Sha, mu masegonda 5 maze hano, ndanyuzwe pe. Cyane. Replay! Wirakara ko ikintu tumugejeje nta.